Eh, mwene wanyu, yes, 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 ya, oui, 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 bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir. Eh, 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 abafana, abavandimwe bene data, ndabizi arashize igihe kitari gikeya, iminsi itari mikeya, tutavugana tutabonana. Ubu ariko nagarutse ngomba no kubasaba imbabazi byanze bikunze. Nizere ko mumbabarira iminsi yose yashize nta kintu mbahereza, nta tuntu mbahereza. Mumbabarire, nzi ko irungu ryari bamere nabi, ariko ubu nagarutse. Mwene wanyu yaje, mwene wanyu arahari, mwene wanyu agomba gukomeza umurimo, akazi kagomba gukomeza, si byose. Nizere ko mwambabariye. Nanjye ndabakunda. Twagiye rero. Story, hadithi, habari. Twagiye rero. Story ko y'umunsi. Urupfu, mvuze urupfu, donc la mort, death, cyangwa kifo. Urupfu rwabwiye umugabo ngo ni wowe uri ku murongo wa mbere rw'abagiye gupfa. Ngo mwiki umurongo wa mbere? Umugabo aribaza, ngiye umurongo wa mbere, yeba bebega ibi ni ibiki ngo kagira Imana we, umurongo wa mbere ngiye guheba, ngiye guhona nubwo naragira imyaka 30, nta nubwo narubaka, ngiye gupfa vrema. Umugabo ahinda umushyitsi, aracanganikirwa, aburira icyo akora. Urupfu ruramureba rudakama. Umugabo rero ahita mu bitekerezo bye, ahita ashakisha ukuntu yapanga utuntu akaryoshya urupfu, arebe nimba wenda ari ikintu cyahitamo. Muranyumvira? Umugabo rero afata decision, afata icyemezo yuko agomba gutana n'urwo rupfu. Sinzi hano bahuriye vrema, ubwo bahuriye wenda muri bisi, cyangwa bahuriye muri autoroute, bahuriye mu bitaro. Nduva bahuriye mu bitaro. Akenshi umuntu agiye mu bitaro avamo ari undi muntu kubera ibyo aba yaboneyemo, cyangwa bari yagiye mu kiriyo. No mu kiriyo akenshi abantu bahita bahinduka ukundi, bahita batekereza ubuzima. Twagiye rero, ariko twakomeje. Donc umugabo atahana n'urupfu, arujyana iwe. Umugabo yari afite situation quand même, yari yihagazeho, akamodoka. Donc amuharifite urupfu, barajyana mu rugo, arazamuka, ubwo ahita ahitira mu kikoni. Ni multifonctionnaire, ibi byose yari abizi. Donc umugabo atangira gutegera urupfu. Ngo ngwiki ararutekera kabisa. Nakata ibitunguru, inyanya, za dania zose, za tungurusumu, za magi, byose, amasupu, amasosi, imboga zose arateka, epinari, amashaza, ibishimbo, lengalenga, isombe. Nibyo wagira ngo yari ubwari ubukwe man. Arateka. Umugabo ariyemeza, sinaviramo aho ngaho gutyo, ngomba kumutekera nkamwemeza. Umugabo rero ntabwo byari mu magambo, yabishyize no mu bikorwa. Arateka, ndakubye guteka. Abazi umushefu witwa Mimi, yatetse muri urwo rwego. Mimi komera kandi
twakomeje. Donc umugabo we wagira ngo ari umushefu yiwe, arateka kabisa. Za garnishing zose arazikora, za rentre ashyiramo plat principal, ashyiramo na dessert, donc plat complet yose, full menu uko bavuga abongereza. Rero n'ikindi ntabwo ari ibiryo byonyine, n'inzoga cyangwa ibinyobwa byose, yaba ari inzoga, yaba ari umusururu, yaba ari ikigage, byose umugabo wagira ngo yari afite inganda mu ngo ye kabisa. Rero urupfu narwo rubonye iyo situation ukuntu imeze, urupfu ruraprofita, rukubita ikiryo, ndakubwiye urupfu rwarariye, rukubita ikintu bita ubugari, rurasokoza, ruranyonga, n'ibijumba n'ibitoki rumenamo, za amafiriti rumenamo, umuceri rumenamo. Urupfu rurarya kugeza aho ruhaga, kwa kundi umuntu arya akarya arenda agwa mu gitotsi. Urupfu rwaguye mu gitotsi rero mbabwire. Ebana kwa kundi urya nanjye ari gihe bimbaho, kwa kundi umuntu ukurya ukarya wumva uri bonne, ukumva umeze neza, wumva uhaze. Ndakubwira abantu ngo urahaze. Urupfu rwaruhaze nyabyo kwa rurahaga, rero rugwa mu gitotsi. Rurasinzira. Rusinzira rero, wa mugabo umugabo araza. Umugabo rero n'amayeri ye, muzi icyo yakoze? Umugabo yagiye boro rijya gushakisha ya liste y'urupfu, ahita asiba izina rye, kubera ari ku mwanya wa mbere kuri liste ya mbere ari izina rye ngo kanaka. Umugabo yahise afata gome, narasiba, nimba ari tipex arasiba, arita ashyira izina rye irya nyuma, arisimbuza n'uwari uwa nyuma, amushyira imbere, we yishyira kwa nyuma. Amayeresha ibinyoma, muramumbwira. Nuko arabigenza gutyo. Rero urupfu rurabyuka kabisa. Hanyuma rubyutse ruhitamo kumubwira umugabo ngo umugabo we kanaka, umva rero ukuntu ibintu bimeze. Kwa kundi bagwa umuntu bamuha convocation no kuri commune cyangwa kuri polisi, ukajya utari sure neza ukuntu ibintu biraza kwifata. Donc umugabo uri muri iyo situation, urupfu ruramubwira ngo kubera ukuntu wanyakiriye neza, ari urupfu ruri kuvuga ngo kubera ukuntu wanyakiriye neza, sinyereye imbere, ahubwo ngiye kwica mbere inyuma. Yamukagira impuhwe. Donc urupfu rwahinduye situation, rwahinduye imigambi. Donc ubu ntago kubera umugabo ukuntu yifashe, rwahise rwihindura imigambi. Donc murambonera, bavandimwe, muranyumvira. Isomo rero, donc isomo namwe muraribona. Abavandimwe, twumvikane, muzajye muvugisha ukuri, muzajye muguma mu kuri, mube mu kuri, mubane mu kuri, muvuge ukuri, mukore ukuri, kubera ruzabagira akamaro. Ukuri ruhora ari ukuri, nubwo bakubeshyera, ariko uzajya muguma mu kuri, kubera nimba wizera mu Mana, Imana yo ibibibona kandi ntabwo izaguhemukira.
nzi ko ntabwo byoroshye, amagambo aroroshye, kubivuga biroroshye, ariko kubikora biragoye, ariko birashoboka. Ikindi, icya kabiri, harya ni irihe somo? Iri isomo rya kabiri ryangombwa ahubwo, abavandimwe, ejo bakubwiye ngo uzapfa, ese uzaba uri tayari, uzaba witeguye? Niryo kibazo mbafitiye iri joro ry'uyu munsi. Uri tayari baramutse bakubwiye ubu ngubu muri iyi dakika ko ugiye gupfa? Ibintu wagombaga kuba wakoze uyu munsi, wese wabikoze? Kubera iby'ejo bibara b'ejo, iby'uyu munsi ni iby'uyu munsi. Rero bavandimwe, buri munsi, buri dakika uba ufite uhumeka, muzajye mukora ibyo mugomba gukora. Mutegure, mutunganye ubuzima bwanyu neza, kugira ngo igihe nikizagera, yaba ari mu myaka ingahe, ariko ukazaba witeguye uko waba ushoboye, ntibizagutungure. Ngaho rero, kubera ari n'akajambo bavuga mu Cyongereza ngo abumva Icyongereza ubwo bo baranyumva, ngo ako kajambo kagenda gutya ngo yesterday is history, tomorrow is a mystery, today is a gift. Ngo ejo byari by'ejo, byarahise. Ejo ubu ngubu ni by'ejo, nta muntu ubizi iby'ejo. Hanyuma iby'uyu munsi ni umugisha. Mu yandi magambo, yari mwene wanyu, mukunda abantu, mubane neza, kandi ikindi munaseke, si uko se? Mukomere.